Ntari. Ariko- Bwira niba ubyemeye. Ntacyo ngo mpamvu uriya muceri nanjye nshobora kuba nkasanga banatetse. Kubera mvuze Ntacyo, ibyo ndabyemera. Njyewe nkwihanganira? Ese- Njyewe umuntu umbeshya? Ese nanjye ku kibazo atari njyewe? Abahungu se barabuze? Ubundi nyine ese niba batarabuze bose se bitwa nkanjye? Aha, nakubwira iki rero? Umeze ute se we? Amakuru se? None se? Bimeze bite? Ni neza. Amakuru yawe? Ni meza. Wankoze ibiki? Ibiki se kandi? Hanyuma igihe ko twarasezeranye? Urabyirengagije aka kanya? Aho nyibwirira nyibwira ngira n'amazinda. Kugira? Amazinda. Yewe, watumye nteka umuceri. Uvuze ibya wa muceri, ntabwo uzi ibintu papa yankoreye. Yagukoze ibiki? Papa twarahuye, nje kugusura meze neza pe. Duhuye ansubizayo, ambwira nabi ngo nambaye nabi, ngo ngize nte, bamombye umuceri. Kandi ubu n'isambusa wari wayizanye, nicyo Nayo cya nari mbere nayiteguye. natekerezaga, nicyo cya mbere N'agafiriti cyari kari kirimo. kariho. Wasubiza biracyari yose. Gusa urumva byaba bihari we? Wasubiza igihe nyuma. Ntabwo igihe cyasubira inyuma. Nanjye ikibazo si njyewe. Wumve ngo narakurakariye. Ubwo nakundi n'umuvandimwe. Njyewe nkwihanganira? Ese- Njyewe umuntu umbeshya? Ese nanjye ku kibazo atari njyewe? Abahungu se barabuze? Nta kundi nyine. Mbese niba batarabuze kuko bose se bitwa nkanjye? Aha, nakubwira iki rero? Ubwo ni uko nyine. Ubwo ibyo bikakurakaza rero. Bimeze ute? Ni neza, naho ubundi nanjye si njyewe n'uriya musaza. Wa muhungu w'iwanyu se ameze ate? Ameze neza. Ari aho nawe muheruka cya gihe. Nta kuntu tukapanga undi munsi byibuze? Undi munsi se? Ah, undi munsi njyewe nari narakoresheje amafaranga yanjye, nzi yuko uri buze, ntiwaza. Amafaranga nakoresheje icyo gihe yari menshi kandi ah. Ese nanjye ikibazo si njyewe. Ikibazo si njyewe kuko byaragiye biranga neza, umusaza arabizanira. Nta kundi nyine. Noneho twahura ryari? Wowe urumva ari nka ryari? Si ubu ngubu, wenda ku cyumweru, ko ntabwo nzateka. Umuntu utazateka wowe? Ese reka turebe wenda nk'ahantu dutembera niba utazateka. Wenda twatembera, ntacyo byaba bitwaye. Ibyo nabyo ntacyo, ariko byibuze uzateka umuti, byibuze ishambushi uzayireka. Nzayireka kandi umva, njyewe ndagukunda. Ni ukuri, ibyo nibyo mba nshaka, ariko Eh? rwose uba witonze nyine, ibyo nibyo mba nshaka kumva n'ubundi, ariko nanjye ibintu rero byo kuzajya nkoraho rimwe na rimwe ubundi. Hanyuma se biba bitwaye iki? Ntacyo biba bitwaye nyine Oya, rwose. njyewe ibyo bintu ntabwo nabyemera rwose. Turaza kubyigaho. Kugukoraho ni ikibazo, wagira ngo mama yarakuje niba ari na papa wawe. Yarambujije. Reba hano. Wowe nabonye ufite n'ibyangwe. Ibyango. Imyenda aho uri nayo. Wabibonye se ko naheruka gutembera? Mbizi rwose. Ahubwo hari serivisi nashaka kugusaba. Sinzi nyine nukubwira ni kuva ko byavamo, kubera ko hari umuntu ushinzwe nshaka kujya gusura wanjye, nanjye byibuze ngo yize ku myenda, nanjye ngereyo nsa neza. Nabonye we yambaye rwose uba usa neza. Ubuse ijipo ni rimwe siragukwira? Imyenda irankwira rwose. Ubusa turangwa. Ibyino biranze, ipantaro urayihinira hano gutya, ariko ukambaza ikirere se? Nabyo ntacyo, ariko Noneho baguseka. Oya, ntabwo ibyo katubyore, ntabwo wowe yiyemeye. Biracyagezweho byo gutira? Oya, ariko urayikodesha se? Hasi ubwo nanjye ko ejo wanira. Nyine mbwira, urayikodesha ninjye nayitirangana nawe? Oya, ariko byibuze wareba ukuntu ngenda. Kereka ntungiye ntwitugamo nawe ducuritse. Urebe ukuntu bigenza nawe ndwarize. Oya ubwo rero reka nkwereke kugira ngo nyigutire ugiye gukoropa urumva nta cyubu cy'ubunani ugiye gukoropa no muri turere turahakoropa. Komeza ndi kukorohereza warangiza komeza. Umva uranateka ahubwo uranafura harimo ni urabanza unayifura ariko ejo bundi narayizimye mbwira urabikora basi wakweha imirimo ibiri iyihe mirimo ibiri ariko ese gufura ubundi ni nyakugufurira nagufura ngaho ugiriye ukuraho byibuze tuvugane. Ugomba guteka ngasigara ndiye nanjye ndajyaho kuryaho nabyo byari umunsi mubyo navuga ariko niba ubyemeye ntacyo ngo mpamvu uriya muceri nanjye nshobora kuba ngasanga banatetse kubera mvuze ntacyo ibyo ndabyemera ntabwo byarorerwa buri ikintu cya mbere ni ukurya ibyanigure ariko mbere y'ibyo byose urabanza ukoropa. Mba ngo ndavuze ngo mbese unge nemeze mu mbu umuceri ntacyo ubwo ndi bubikore ariko nawe nuba nanywiriye no kuryaho urebe uko ungenza Haruna anda hano gikuru inka zariye ubundi ikibiriti cyanjye kiri umva wiriwe ute se mbabwire ndaje ngiye kuntuja hariya ku kabari uvome usenye woze ibyombo uteke uteme n'ubwacu kuri ndabikora neza noneho wagiye nizere ko wagiye woze ariko ushake n'inkwi ariko dore nta nkwi zikiri hano ndasenya basi zano ducaritse nze kugura udukara ntubwiye ngo iki gicucu uvome ushenye uteke woje ibyombo uteme n'ubwacu bw'inkwi ushake n'inkwi dore tubaje muri cyo turi mu bihumbi bibiri wongere ubipfubye ndakwereka ubundi Gakobe yagiye he? Bakobese Bakobe nyine amaze iminsi arega nawe atameze neza ariko mu kanya yahoze ambwira ko agiye gusura nyine sheri we ubu yagiye nyumvira ntabwo ari nawe namubujije ko yagiye ambwira ko agiye gusura sheri we Gakobe wagira ngo avurwamo uriya mwana arabona agasaba umuntu kandi ubwo aramutse atajya kumusura wavuga ngo ngufashe tujye kumuvura cawa ku mirimo nari nkubwiye unafure ari amashuka muri murumuna washigaye ajya guteka ugasigara aha ujye ukora imirimo yawe niyi cyangwa hari icyapfuye nkwereke ko udapfa nka wowe uze kare utasinze ubundi urya kandi kunywa kwawe kugiye kuzatuma ushiramo kubera utabanza ngo wowe unywe gake utahe neza uzurye kare kandi unaryame gira ibyo ujyashe kandi wamacupa sawa reka mbitunganye ariko uzirikane uze kare sawa.